Ndasoje mwe mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda akaba ari amakuru agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Nyabugogo bamwe mu baturage bahaha mu isoko ry'inyama rya Nyabugogo baratabaza nyuma yaho barimo guhabwa imiranzi y'inyama naho umugabo w'imyaka 41 wo mu karere ka Kayonza mu murenge wa Mukarange araye yishe ateye icyuma umwana w'imyaka 2 umugore we yabyaranye n'undi mugabo na uhanze y'u Rwanda umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda Robert Cyaguranyi uzwi nka Bobby Wine yatangaje ko inzara imumereye nabi mu rugo nyuma y'iminsi mike higera kuri ne urugo rwe rugoswe n'inzego z'umutekano na ku munsi w'ejo ku cyumweru abantu benshi baganaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'amaguru bahagaritswe n'abashinzwe umutekano ubwa babimukira binjiraga muri Guatemala berekeza ku mupaka wa Mexique. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ni kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Nyuma yaho ku munsi w'ejo Ministeri y'uburezi yatangaje ko amashuri y'incuke habanza nayisumbuye ahagaritswe kuri uyu munsi kuwa 18 mutarama 2021 bamwe mu babyeyi baravuga ko bahangayikishijwe nuko nta bikoresho by'ikoranabuhanga bafite ngo bizafasha abana babo mu gukurikirana amasomo yabo bakavuga ko abana b'incuke bo bakomeje kudindira. Janvier Kamanzi Semigabo arakomeza. Abyeyi urabona abana bameze amezi hafi yagiye ku ikintu atajya ku ishuri abana bahita biteguye unjye abana banjye uyu munsi bafite agahinda nabwiye ati munsi nta shuri rihari abana barera cyane biragoye ababyeyi barishyuye se dufite nk'ikibazo nk'abanyabyeyi bari barishyuye ubu ngo b'ishuri bizagenda gute se bizagenda tanga andi mafaranga bizagenda gute nk'ubu ababyeyi barishyuye minirivari abana twebwe barajya kwiga abana ubu baba babaye bafite agahinda kenshi cyane gihombo nagize nk'uko abana bamaze iminsi batiga abana nimugoro bavuga tujya ku ishuri tubwibwira abana ngiye kumva nka sami twumabona amashuri ahari urumva ni ikibazo kigoye cyane abana barababaye cyane bafite agahinda nge ndi umukene kuko nago iryo koranabuhanga nago naribona nkanje ndi umukene nago byashoboka ariko nyine no gusenga cyane abanyamasengesho badufashe gukinekezo cya corona kirangira abana bagiye ku ishuri nitwa byakiriye icyorezo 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 ntago gikina uri kumva rero urabona iyi corona ntigira utetefata ingamba wasanga n'ibintu byose bihagaze nyine byanze rero ko niwe twabyakiriye ni ukwiyakira nyine muri rusange wabuze muri rusange ihombo ni byinshi ariko nta kiguzi cy'ubuzima wabona abakira se adapfuye ahubwo korona yirica ntabwo gira ari ugupfa no kuba ikirara wahitamo iki ntashuwa ariko navuga ko icyo umuntu ariho cyane ni ubuzima uburyo ntabwo icyizere ko icya mbere ni uguhangana n'iki cyorezo twagize impungenge kubera ko twari twiteguye neza ko abana bacu bagiye kwiga twagize impungenge rero ko abana bagiye kuguma mu rugo ariko ni ukugira turebe yuko icyorezo cyagabanuka kigabanuka abana bazakomeza bige nta kibazo. Inkuru ku buryo burambuye muraza kuyikurikira mu makuru yacu ataha. Mu yandi makuru bamwe mu baturage bahaha mu isoko ry'inyama rya Nyabugogo baratabaza ngo ni nyuma yaho barimo guhabwa imiranzi y'inyama bagiye bamenaho amaraso ngo abazicuruza bo bakavuga ko ntacyo zibatwara. Reka byinshi kuri iyi nkuru Remy Ngabo nziza akomeza. Hari nayo mpamvu ibiciro usanga bigabanuka aho ikiro kiri kuri 400 ubundi ziranyama muzikura he muri rusange? Ziranyama ni ukuvuga ngo tuzikura mu ibagiro ariko ni ukuvuga ngo hari ukuntu muri busheri bashyira mu mafirigo noneho zamara kurara hakurya bazimene nyine bakazicururiza hariya ariko ziba ari nzima ziba zujuje ubuziranenge buriya ziba ari nzima nyine ziba zavuye mu mafirigo zaraye ariko abafite niba barazipimye ziba ari nzima nta kibazo nta kintu zihungabanya kuko bamaze imyaka 22 kandi abazigura nta kintu zaba zigeze zibatwara. Ku bijyanye n'umwanda noneho navuga udasanzwe ugaragara hariya byo bimeze bityo ingamba zari zafashwe zo kubikosora ubu ngubu nyine n'abashinzwe isuku barahari
niyo munsi barasiga namarange nta kibazo uriya mwanda guterwa n'iki noneho buriya no kuvuga ngo ari ukuntu inyama nyine n'amazi nyine batarakoropa ariko iyo bamaze gukoropa umwanda dushyiraho nta tugomba gukosora nyine tugakora isuku neza ariko twaragerageje kabisa aki inyama zose zibazwa ako kanya zigira amaraso deja none inyama bamaze kwica ako kanya inka bamaze kwica zigira amaraso nka inka itanagira amaraso se yaba ari nzima siko nta muntu urazirya ngo agire ikibazo kuba nta wari waziha ngo agire ikibazo nicyo gituma mubona ko inyama mucuruza ari nzima iyi nyama ni nzima kuko inka iba yabazwa uwo munsi tubizi rwose nimba afite impungenge ducuruza ibintu bizima aza kuyikurikira mu makuru yacu ataha dukomeje amakuru reka twerekeze mu karere ka Kayonza aho umugabo w'imyaka 41 wo muri aka karere mu murenge wa Mukarange yarayishe hateye icyuma umwana w'imyaka 2 umugore we yabyaranye n'undi mugabo ibi byabaye mu ijoro ryo kuri iki cyumweru ahagana saa 2 z'ijoro mu mudugudu w'Irebero kagari ka Nyagatovu mu murenge wa Mukarange yagize ati n'umugabo yabyaranye n'umugore abana bane babanaga mu buryo butemewe n'amategeko hanyuma uwo mugabo muri za 2016 yaje gutema umuntu aramukomeretsa arafungwa mu gihe yari afunzwe umugore yaje kubyanana n'undi mugabo abana babiri b'impanga undafunguwe bakomeza kubana mu makimbirane kandi batarasezeranye Gitifu yakomeje avuga ko inteko y'abaturage yaje kwanzura ko uyu mugabo ava muri urwo rugo akajya gukodesha ahandi kugira ngo haboneke amahoro ngo imitungo babanagamo yari uwo mugore aho bari bamaze imyaka 2 batabana yakomeje agira ati ejo rero yitwikiriye ijoro saa 2 mu gihe abantu babaga bari mu rugo ajya mu rugo rwa wa mugore bahoze babana urebye yashakaga kwica uwo mugore ati nuko ajya mu cyumba aramubura ajya mu gikoni aramubura asanga umwe muri babana b'impanga muri salo hamutera icyuma aramwica kuri uwo murambo w'uyu mwana wajyanywe mu bitaro bya Gahini aha akaba ari naho uyu musaza arwariye naho umugabo wishe uyu mwana we yashyikirijwe station ya Libye ya Mukarange mu yandi makuru avugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda imibare y'abarwayi bashya bandura icyorezo cya COVID-19 ikomeje kwiyongera kuko mu minsi 7 ishize gusa mu Rwanda hamaze kuboneka abantu bagera ku 242 banduye ni mu gihe abitabye Imana biyongereho 22. Imibare ya Minisiteri y'Ubuzima yerekana ko kuva ku wa 11 Mutarama kugeza ku wa 17 Mutarama 2021 muri Kigali honyine abantu bagera kuri 862 abo bose banduye COVID-19 ni mu gihe abo yahitanye ari 19 no kuri uyu wa 17 Mutarama 2021 aho ni ku munsi w'ejo abantu babiri bo mu mujyi wa Kigali bishwe n'icyorezo cya COVID-19 mu Rwanda hose ni mu gihe mu bipimo bigera ku 5395 abonetsemo abarwayi bashya 182. Minisiteri y'Ubuzima yihanganishije imiryango y'abagabo babiri b'imyaka 61 na 60 bitabye Imana mu mujyi wa Kigali naho abarwayi bashya bagaragaye ku cyumweru bakuye mu mujyi wa Kigali ahagera 128 ni mu gihe mu karere ka Kirehe kuwe 13 Gatsibo 10 Rwamagana 6 Rulindo 6 Musanze 5 Rubavu 5 Gicumbi 4 Huye 2 Nyaruguru 1 Ngoma 1 ndetse na Nyagatare 1 kuva ku wa 14 Werurwe 2020 ubwo umurwayi wa mbere yabonekaga mu gihugu cy'u Rwanda amaze gufatwa ibipimo bya COVID-19 bigera ku 796 n'ibipimo 867 muri byo abantu bagera ku 11,332 basanzwemo ubwandu bwa COVID-19 naho abagera ku 2,363 barayikize kuri ubu abarwayi 3,527 nibo bakiri kwitabwaho ni mu gihe abagera ku 142 bamaze kwitaba Imana dukomeze twirinde
COVID-19. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Mubyeyi, nuramuka ugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihayire muri Iturize Ubeho Shop. Iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasahani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB, kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe, dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minema irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Hi, Sam, how can I help you? Doctor, I want this item to be sent by you. Here you are. I want this business to get finished soon. Thank you, Director, as soon as possible. Babyeyi, abana bafite ubumuga n'abana nk'abandi mubiteho, kuko bafite ubushobozi bwo kuvamo abagabo n'abagore bafite imiryango yabo, akamaro n'igihugu muri rusange. Nimubafashe kugera ku ndoto zabo, kuko bashoboye kwiga no gukora imirimo itandukanye. Mwibuke ko iyo umwana abona umubyeyi amwitayeho, ahabwa agaciro mu muryango n'aho atuye, bimwongerera imbaraga. Niba umwana wawe avukanye ubumuga cyangwa bukaza akiri muto, ihutire kumujyana kwa muganga kuko byamwongera amahirwe yo kuvurwa agakira. Kandi muzirikane ko Imana yabahaye uwo mwana ngo azababere umugisha. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Ikoranabuhanga ryoroheje ubuzima. Urugero rwiza ni Ogenius Priority Limited. Yadushyiriyeho Ogenius Panda, urubuga twihuguriraho mu masomo nka chemistry, biology, physics, mathematics ndetse n'andi masomo atandukanye. Icyiza cy'uru rubuga usangaho note, imyitozo myinshi yibanda ku byo wiga, laboratoire zifashisha ikoranabuhanga, kandi ugahuriraho n'abarimu b'abahanga baguha umwanya n'ibisobanuro by'inyongera ku masomo yawe, umwarimu nawe bikamworohereza mu kwigisha no gutanga imyitozo. Banyeshuri rero bari mu ibigo by'amashuri, nimuyoba ku rubuga Ogenius Panda mwiyungura ubumenyi bitabagoye, wifashishije mudasobwa cyangwa smartphone, jya ku rubuga yashatse.opanda.xyz dutanga umwirondoro n'amakuru ajyanye n'ibyo wiga ukoresha urubuga nta nkomyi. Ubu butumwa mubugejejweho na Ogenius Priority Limited ku bufatanye na Mastercard Foundation. Turashize papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya Asante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni
ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda n'amakuru tugiye guhenda mu gihugu cya Uganda aho umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobby Wine yatangaje ko inzara imumereye nabi mu rugo nyuma y'iminsi ne urugo rwe rugoswe n'inzego z'umutekano guhera kuwa kane tariki ya 14 Mutarama 2021 ubwo habaga amatora y'umukuru w'igihugu Bobby Wine yahanganyemo na perezida Yoweri Kaguta Museveni urugo rwa Bobby Wine rwagoswe n'abashinzwe umutekano abinyujije kuri Twitter Bobby Wine yavuze ko mu rugo rwe ibintu bitameze neza ngo kuko bakigoswe n'igisirikare kandi biribwa byabashiranye yagize ati iminsi ne irashize tugoswe n'igisirikare mu rugo rwacu ibiribwa byadushiranye yakomeje agira ati ejo umugore wanjye yagerageje kujya gushakisha ibyo kurya mu busitani akumirwa kandi ahohoterwa n'abasirikare bashinzwe umutekano nabwo leta ya Uganda iratangaza impamvu Bobby Wine afungiwe mu rugo nubwo bivugwa ko hari ku mpamvu z'umutekano ngo hirindwa imyigaragambyo y'abamushyigikiye batemera ibyavuye mu matora Bobby Wine yatangaje ko atemera ibyayavuyemo kuko habayemo amanyanga menshi harimo no kuba ku munsi w'amatora na mbere gato internet yari yahagaritswe mu gihugu cyose komisiyo y'amatora mu gihugu cya Uganda yatangaje ko Museveni yatsindiye manda ya gatandatu ku majwi 58% ni mu gihe Bobby Wine uzwi nka Bobby Wine cyangwa Kyagulanyi yagize amajwi 38%. Naho ingabo z'umuryango w'abibumbye ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Centrafrica MINUSCA zatangaje ko zigaruriye agace ka Bangassou kari kabereyemo imirwano ikomeye n'inyeshyamba mu ntangiriro z'uyu mwaka itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umuvugizi wa MINUSCA Vladimir Monteiro ivuga ko umujyi wa Bangassou uri kugenzurwa na MINUSCA ni nyuma yaho kuwa gatanu yahaye nyirantarengwa imitwe yitwaje intwaro iryo tangazo rikomeza rigira riti imitwe yitwaje intwaro yavuye mu birindiro yari yarafashe maze ihunga hiva mu mujyi mu ijoro ryo kuwa gatanu rishyira ku wa gatandatu mu ntangiriro z'iki cyumweru izindi ngabo za MINUSCA zavuye mu gace ka Bria zijya Bangassou ukaza ibikorwa by'umutekano n'ibikorwa byo kongera gusubiza ku gace ku murongo ndetse no kubarinda abasivile abasirikare bari mu butumwa bw'amahoro bakoze amaronda ahoraho mu bice bikomeye byo muri Bangassou ndetse ingabo za leta fasa hamwe na gendarmerie zisubira mu birindiro byazo zari zarataye mu minsi ishize Bria ahaturutse ingabo zagiye gutanga umusanzu muri Bangassou ari ikigo cy'ingabo z'u Rwanda zirwanisha ibifaru ndetse zinahafite ibitaro by'icyitegererezo Bangassou na agace gaherereye mu birometero 750 mu burasirazuba bw'umurwa mukuru wa Centrafrica Bangui ndetse kari kamaze iminsi higera kuri 13 karigaruriwe n'imitwe yitwaje intwaro abaturage badasinzira abandi baratangiye guhungira mu bindi bice mu yandi makuru havugwa hanze y'u Rwanda ku munsi w'ejo ku cyumweru abantu benshi baganaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'amaguru bahagaritswe n'abashinzwe umutekano ubwo ababimukira binjiraga muri Guatemala berekeza ku mupaka wa Mexique abenshi bagerageje gukomeza ku ngufu bituma abashinzwe umutekano nabo bakoresha imbaraga barabasunika bakoresha inkoni n'imyuka iryana mu maso ndetse benshi muri bo barakomereka benshi muri aba bimukira basubiye inyuma abandi nabo bategereza hafi aho ngo bazongere bazamuke bushya abandi bahungira mu misozi iri hafi aho Guillermo Diaz ukuriye urwego rushinzwe bimukira rwa Guatemala yabwiye New York Times ati ku bw'amahirwe abashinzwe umutekano babashije kubasubiza inyuma ati twasubije ibintu mu buryo mu gihe byari bikomeye cyane abahunga bavugaga ko gutotezwa urugomo n'ubukene ari bya buri munsi mu bihugu byabo k'ibintu byabaye bibi cyane kubera inkubi z'imiyaga hikabije zangije byinshi mu bihugu byo muri Amerika yo hagati bityo ngo mu gushaka ubuzima bwiza bifuza kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bizeye umutekano ndetse n'imirimo ubutegetsi bwa Joe Biden bwamaze kuvuga ko buzashyira imbere abimukira bari muri Amerika badafite ibyangombwa ko butazibanda kubashaka kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri ubu
kugeza ku itariki ya 16 Mutarama 2021 abantu bagera kuri 29 bo muri Norvège bari bamaze gupfa bazize inyuma y'iminsi mike batewe inkingo za Pfizer zirinda icyorezo cya COVID-19 nkuko siguro temo ukorera mu kigo cy'igihugu cya Norvège gishinzwe ubuvuzi yabitangarije New York Post aba barimo 13 bamaze gusuzumwa bigaragara ko bishwe n'ingaruka z'inkingo bahawe zirimo umuriro no kuruka naho abandi bagera kuri 16 baracyasuzumwa ngo harebwe icyabahitanye abenshi muri aba bapfuye n'abashesha akanguhe barimo 23 barengeje imyaka 80 y'amavuko n'abandi 6 bari hagati y'imyaka 75 na 79 y'amavuko kuri barenga 30,000 bamaze guterwa izi nkingo za Pfizer ndetse Steinal Madison uyoboye ishami ry'ubuvuzi muri icyo kigo yasobanuye ko ubusanzwe ntangaruka zikanganya izi nkingo zigira ariko asobanura ko agomba ubushishozi imbere yo kuzitera abanyantege nke barimo abakuze kuko baba bafite ibyago byinshi byo guhitanwa n'izi ngaruka z'izi nkingo. Tukiri ku makuru avugwa ku cyorezo cya COVID-19 kuri ubu 95,538,000 n'abantu 338,000 abo bose banduye COVID-19 muri bo 2,041,000 n'abantu 5 abo bose bamaze guhitanwa n'icyorezo cya COVID-19 naho abagera kuri 68,252,000 n'abantu 792,000 abo bose bakize COVID-19 kuri ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo gihugu gifite abanduye benshi aho barenga 24,000,000 ingamba rero zirakomeje mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 abaturarwanda abatuye muri Afrika no ku isi muri rusange turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune kwambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabari nge wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Aya makuru ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Jeff Niyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma indi gahunda y'amakuru ni ku isaha 12 z'umugoroba ndetse ku isaha 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye nimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola mukomeze mugire ibihe byiza.